nge numvaga ko ahantu tuzahurira sinari impaza aho ariko nababwiye ko ngewe nsenga imana hari ibyo imana iba yaravuganye nanjye. nge numvaga ko ahantu tuzahurira sinari impaza aho ariko nababwiye ko ngewe nsenga imana hari ibyo imana iba yaravuganye nanjye amazina yanjye nyakuri nitwa Kanyana kanyayana davidi Kanyana w’umugabo kanyayana h'umugabo buriya haba hari impamvu iryo zina barinyise nanjye nabyirutse nagize amatsiko yo kumenya uko izina akanyana ryaje nagize amahirwe yo kurerwa n'ababyeyi bombi papa na mama batari bitaba imana rero negereye umubyeyi wanjye mama kuko papa yari amaze gutambuka mubaza aho izina akanyana ryaturutse yambwiye yuko ajya kumbyara mu rugo iwacu hari amashyu menshi arangije arambwira ati njya kukubyara hari inka yari yabyaye papa rero yakundaga umwenge ariko ari aribyo bakunda kuvuga ngo ni inzoga yaje yasinze asanga mama yabyaye yabyaye umuhungu mwiza usobanutse ariko kuko yari yanyweye inzoga data ahita avuga ati uyu nawe ni kanyana izina rihita rifata uko nguko arabwira amamati uzagende mu irangamimerere wandikishayo kanyana ni ukuvuga ngo ku izina ryawe kanyana rituruka kuri manyinya ni tu eee ni kuri manyinya umusaza yanyweye icupa yumvise aho rigeze aravuga ati wowe twa kanyana eeee ni nk'uwe mutoma wasimutse gahamutse akavuga ati kanyana noneho aranyemere murakoze cyane kumbaza icyo kibazo kera tubyiruka icyo gihe cyacu hari imitoma myinshi ariko nakundaga kumubwira ati mukobwa mwiza iyo nkurebye wumva nkukunze nkuko ifu ikunda amazi iryo jambo ryaramunejeje cyane yazajya mbona akajya amwenyura watangiye kunyonga akanyenyeri davide ari mu muhanda yewe naje musangamo bo ba nyita ngo nditsibika warinze ehh ntongere ngo usuhuze kandi nkomeze kukwifuriza ibihe byiza wowe wahisemo kudukurikira aho uri hose ku isi mu byo ukora byose mu buzima bwose uherereyemo aho waba uri hose waba uri mu rwanda waba utari mu rwanda upfa kuba wumva ikinyarwanda ndetse kandi ukaba warahisemo kujya ukurikira juri tivi ndetse ugakomeza kubikora neza cyane turi ku muhanda niya gahunda twabahaye twabasezeranyije ko tuzatubahereza bamwe mu bantu badasanzwe bagiye bagaragara hirya no hino mu mu bitangazamakuru binyuranye ngewe nitwa Shalomi paroke tugiye kubana rero n'umwe mu bagabo cyangwa se n'umwe mu sinzi ntabwo ndamn'isati yiwe niba ari ingaragu cyangwa se niba ari umugabo ariko yarazengurutse ahantu hose ifoto ye yarazengurutse mu bitangazamakuru binyuranye twifuza kumusura tukamenya uwo ari we gusa mu mazina ye hari harimo iyitwa kanya na david turi i remera mu mujyi wa kigali niho bigiye kubera Nizere ko rero muza kudukurikira mwese kandi bikaza kugenda neza cyane mwiriwe mwiriwe neza amakuru amakuru ni meza si wowe ni mwiriwe na ni mwiriwe kuko amasaha yagiye mwize turaherukana ngeyo ntabwo duherukana ni muri aho muri aho amazina yawe nyakuri ntayaheduhera aho ngaho amazina yanjye nyakuri ni twa kanyayana Ahore kanyana w'umugabo kanyana w'umugabo buriya haba hari impamvu iryo zina barinyise iryo zina ryaje gute ubundi kugira ngo tunarihereho kugira ngo kugira ngo uzabone ubundi ngewe numva wakaba witwa wenda nka kamasa gafizi n'andi mazina ajyanye n'igitsina gabo ariko Kanyana. kanyana david uko ryaje nanjye nabyirutse nagize amatsiko yo kumenya uko izina kanyana ryaje yagize amahirwe yo kurerwa n'ababyeyi bombi papa na mama batari bitaba imana rero negereye umubyeyi wanjye mama kuko papa yari amaze gutambuka mubaza aho izina kanyayana ryaturutse yambwiye yuko ajya kumbyara mu rugo iwacu hari amashyo menshi arangije arambwira ati njya kukubyara hari inka yari yabyaye papa rero yakundaga umwenge ariko ari aribyo bakunda kuvuga ngo ni inzoga yaje yasinze asanga mama yabyaye yabyaye umuhungu mwiza usobanutse ariko kuko yari yanyweye inzoga data ahita avuga tuyu nawe ni kanyana izina rihita rifata uko nguko arabwira mama ati uzagende mu irangamimerere wandikisheyo kanyana ntukuvugango ku izina ryawe rituruka kuri manyinya nitwo eee ni kuri manyinya hahahaha umusaza yankweye icupa yumvise aho rigeze aravuga ati wowe witwa kanyan eeee uko niko nabyirutse nitwa nitwe kanyenadavide ni wa musore cyangwa se wa mugabo agiye kutubwira niba ari ingaragu ariko ni wa wundi mwabonye azenguruka mu bitangazamakuru binyuranye yahoberanye na afande cyangwa se ari gusuhuzanya na afande james kabarebe umujyanama wihariye mu by'umutekano wa perezida wa repubulika wavukiye hehe ukurira hehe murakoze navukiye mu karere ka nyarugenge umurenge wa kigali akagari ka rwesero niho navukiye kandi niho nakuriye amashuri abanza nayigiye mu bugesera aho bita muri ngenda ku mashuri ya twimara hanyuma rero amashuri yisumbuye wiza yabanze witwerekeraho ngewe amateka yanjye ni maremare sibye ko ikimana yakuvuzeho gisohora namajije kwiga umwaka wa gatandatu ndi gukora egizami pirimeri pirimeri bahita bambwira ko data yapfuye kandi niwe mubyeyi nari mfite wagombaga kundihirira ubwo ntabwo nabashije gukomeza amashuri nahise nsubikira aho ngaho ni ukuvuga ngo kanyenya David ubu tuvugana afite amashuri atandatu ya pirimeri niko bimeze kanyenya davide ni umwana wa kangahe mu bana biwabo. yewe ni umwana wa cumi n'umwe ndi bucura iwacu ariko ubu hariho abana batandatu ehh nk'umuhererezi kanyayana witwa ragute mu rugo kumva ko ari we muhererezi nyine ku mwana wa cumi n'umwe n'umva ari nk'ikipe ya futuboro eee cyane mama yari yaranetesheje nari umwana wahoranaga na mama we dore ko nitwaga izina kanyayana iryo zina bararikundaga cyane mama yari cyane kugira ngo yiseke kugira ngo aseke ariko hehe aho nabantu mvuze ngo nitwa kanyana baratangara hehe hehe ubwo rero nabanaga na mama nkabaye iruhande rwe akajya akunda ku ntuma ahantu ashatse hose kuko n'igihe yari anasigaranye abandi bose bari barashatse avuga ati kanyine ntacyo ntugwi ntugutume niko yazite buhuta nkaza nirukanka nakundaga gukina agapira nagendanaga agapira kakandi ka kirere narengwa izenguruka agapira k'abakobwa nyine baba ngo yamwotoye kiba ariko umugozi oya n'umuntu wavutse yitwa kanyana afite imico y'abakobwa runaka yagiye yigarurira kabisa nta gapira wakinnye cyangwa se umugozi oya cyangwa se kiba ariko na za kiri oya nakundaga gukina umupira dore ko niga no mu wa gatandatu pirimeri nari umuzamu wafatiraga ikigo cy'amashuri n'igagaho cyitwaga twimpara hanyuma rero nyuma yo ucikirije amashuri pirimeri bikayita birangira ngo ntugire amahirwe yo gukomeza kwiga Kanyana yaje kuba umugabo yaje kubyihorera avuga ati n'ubwo nitwa kanyayena sinajya gushakana n'umukobwa wakaba witwa Kanyana nidiga fizi byagenze gutya murakoze kumbaza icyo kibazo naje gukura nkurira muri uyu mujyi wa kigali nabaye ikimironko igihe kinini mujije kuba haba na habonye umukobwa mwiza numva turakundanye ariko yumvise ko nitwa kanyanyaryo zina nawe yabanje kuryibazaho nk'uko mwese mwaryibajijeho ariko nyuma yaje ku nkunda turakundana turashakana ubu tumaze kubyara na gatatu nk'iminota ibiri duhereza ukuntu inzira y'urukundo rwawe n'uwo mukobwa w'icyuzengerezi tubwiye byagenze murakoze yasanze n'ubundi muri kimironko natwaraga igare ntariyeho ubundi busanzwe hagana agace runaka dukunda twari turi mu murenge wa kimironko akagari ka kibagabaga umudugudu wihurira tubwira ati nari ndahangaha mbona aratambutse gereza ya kimironko rero yari umukobwa mwiza yakoraga impande y'igipangu nabagamo aho niho namuboneye ndangije ndamwegera musaba urukundo maje kumusaba urukundo ntago yajuyaje yahise ambwira ati urukundo ndaruguhaye ariko se abantu bazumva ko nakundanye na kanyana bazavuga ngo iki ubwo naramubwiye ati izina ntacyo ritwaye icy'ingenzi ni uko nge nawe twakundana ni nk'uwe mutoma wasi umusigaye wamuteye akavuga ati kanyana ntunaranyemeje murakoze cyane kumbaza icyo kibazo kera tubyiruka icyo gihe cyacu hari imitoma myinshi ariko nakundaga kumubwira ati mukobwa mwiza iyo nkurebye wumva nkukunze nkuko ifu ikunda amazi iryo jambo ryaramunejeje cyane yazajya mbona akajya amwenyura akaba neza neza n'ifi yibereye mu mazi rwose mazi ituje numvaga aturije muri ngewe mu mutima wanjye kandi nabonaga ko ari we uzamuze amarira nari mfite n'agahinda kuko nari imaze kubura umubyeyi umwe ari we data mwaka icyo gihe hari mu mwaka wa bibiri na rimwe ubu umaze imyaka makumyabiri n'ibiri wubatse nubatse kuko imfura yanjye ifite imyaka cumi n'irindwi zayuzuza ku itariki makumyabiri yarayujuje ku itariki makumyabiri z'ukwa karindwi nibwo yavutse bibiri bibiri na cumi na kane wamwise kanyana wongera hirya uya nta mbabwira yuko nakundaga gukina umupira nakundaga kureba mance ya arisenali ari harimo umukinnyi nakundaga witwa tsiyeri mu bitekerezo byanjye naravuga ngo nti umunsi nashatse nkabyara umwana w'imfura wa mbere akaba umuhungu nzamwita tsiyeri ngize amahirwe rero imana yampaye umwana w'umuhungu nta rindi zina nahise mwita nahise ese mwita tsiyeri irindi rero na mwise ibeshaho kubera ubuzima narindimu numvaga yuko nta muntu wambeshaho nta bakuru banjye ariko hari imana ibeshaho ndangije mita mubwi nti umwana wanjye mwise ibeshaho tiyeri ase kuba wakomeje kuvuga ngo kubera ubuzima narindimo kubera ubuzima narindimo duhe nk'ubuhamya buto ku buzima wari urimo bwari bumeze gute warabwirwa ukaburara waburaga icyo kurya warakazwa akabura byari bimeze bityo murakoze reka mbaheho gakeya njya gukundana n'uwo mukobwa mwiza ni yitwa n'ubundi bamwita nyirarukundo josiyane barivuga ngo josiyane na Kanyana bari mu rukundo twari turi mu rukundo icyo gihe rero n'ari ndi mu buzima bwoye aha kimironko nakoraga akazi k'ubuyede icyo gihe umuyede yakoreraga amafaranga magana arindwi ubwo rero hari igihe nagendaga nka kabura kandi turi kumwe kandi ishaka ko umwana wanjye azabaho neza ndangije biba ngombwa yuko mba mu buzima bukakaye twari turi ku buzima nabayeho ubwo bwarangoye bumaje kungora niko nigira inama yo gushaka igare mbwira umudamu wanjye ndamubwira ndamubwire ndi kubona ubuzima bugoye reka dushaka ukuntu twabona igare njye mu muhanda dore ko nari inzi igare nubwo bitari byoroshye byari ibintu bikomeye ubuzima bugoye kubura abavandimwe bamwe na bamwe kukurira mu buzima runaka gucikiriza amashuri mbese ubuzima bugoye buri muntu wese isomo tugeze aho ngaho nk'isomo wakuyemo wigiyemo ubwo buzima bukakaye gutyo ni nk'iri murakoze isomo nakuyemo ni isomo rigira riti ngomba kujya mpa agaciro ikintu cyose kubera ko nubwo nigaga ntago najyaga nkunda kwiga ariko majije kubona yuko nshikirije amashuri kandi ariho hazaza hanjye nahise numva yuko ikintu cyose ngomba kujya ngikora ngikunze wahise wumva ko ikintu cyose ugomba kugikora ugikunze twigire ku mugore ho gatoya nyakubahwa nyiragate mu ubwo buzima bugoye gutyo abona nta n'amafaranga ufite uri kumutera imitima umubwira ati madamu wanjye n'ubwo ndi ndumukene mbona wowe tumeze nk'ifi turi mu mazi mukunda nk'uko ifi ikunda amazi nk'abana agagute ntiyaguteraga hejuru ibigo by'abakobwa wenda bavuga bati uriya mutipe se ukishakisha twavugane iki murakoze cyane madamu wanjye ntabwo yigeze ansitirisa nk'uko abandi babigenza dore ko nawe yari umudamu wavuye mu muryango ubona uciriritse yihanganira ubuzima twari tubayemo rwose hanyuma mpera ubutumwa abakobwa cyangwa se n'abasore bahuzanya ku nkeke kubera ko bakundana n'abantu badafite imitungo murakoze ubutumwa nabaha nababwira nti uwiteka niwe ujye ubasha kubaka urugo iyo amafaranga ahari biba byiza iyo adahari begera imana bagasenga imana irabafasha nababwira rero ngo bajye batuza begera imana imana izajya ibana nabo ibashyigikire mu rukundo rwabo reka twigire muri epizode n'ubundi zatumye reka ariko ntanininganana aho ngaho reka nkuhihanganisha ibitaragenze neza icyo gihe byari bigoye winjiye gufata umwanzuro wo kujya kuba umunyonzi kugira ngo urebe ko waramuka ubungubu uri umunyonzi ukorera ahagana hehe kugira ngo n'ayo mateka yo kuduherana twigire mu buzima buriho ubungubu murakoze ubu ntago nkinyonga reka cyahaje guterayo kugira ngo ube utakinyonga kandi ariho wahere murakoze cyane nari naranyonze maje kunyonga nagiye kwitabira inama y'umujyi wa kigali yari yabaye twatumijwemo na rusimbi uhagarariye urubyiruko twagiye turi abaperezida ngewe na nyongeraga hano muri kimironko n'ubundi ariko ni sekiriteri wa koperative imbaraga z'igihugu zubaka ni ngewe wabandikiraga ni ngewe wari umunyamabanga wa koperative icyo gihe rero ntabwo perezida yabonetse ahubwo yanyoherejeyo yo kujyayo muhagarariye ngezeyo rero nagiye indi intumwa ya perezida ni nagiye ndi intumwa ya perezida uyobora amagare ariko uyobora amagare uyobora amagare ubwo ndangije ngerayo baravuga ngo nti barashaka umuntu uhagararira akarere ka gasabo wo mu banyonzi ubwo abaperezida bose bahise bavuga ati nta bundi ni kanya na davidi ubwo babanya imikiyo aho ngaho nkaba uyu munsi kugeza iyi tariki ari nge uhagarariye abanyonzi mu karere ka gasabo okay gufata ubuyobozi ku cyangwa se bihutiyeho wahita watashye wiyumva gute nk'umuntu ugiye kujya avuga rikijya murakoze cyane kumva icyo kibazo natashye numva yuko ngo ibintu byanjye byose ntabwo njya mbiha agaciro kubera ko hari ibyo nagiye nkora abantu bambwira nkabona ntibinyuramo n'icyo gihe nagiye mvuga yuko ibyo bintu n'ubundi nta gaciro mbese muri make nagiye numva nabipinze ariko uko iminsi yagiye ishira abayobozi bakuru bagiye bampamagara nitaba nkajya mu biganiro byabo nkavugana nabo mbona ko bya bintu bifite imbaraga natangiye kugenda mbikunda rero gake gake ubu nsigaye numva mbikunze ubu nsigaye numva ubikunze neje ubundi nagiye kubona mbona ifoto yawe iri gucicikana ahantu hose ku mbuga nkoranyambaga mu bitangazamakuru byinshi mu gihugu nahanini navuga ntikanye na David duhure tubonani ntabwo byari byoroshye kukubona kugira ngo uzabone ifoto uzashakishe nyirayo mpaka umugezi we ntabwo ari ikigorwa wavuga ko cyoroshye hanyuma kanyine ejo bundi mu mujyi wa kigali habaye umuhango cyangwa se habaye igikorwa cyiza cyo gufata abantu bakora imyuga cyangwa se imirimo iciriritse runaka urubyiruko ruba mu mujyi wa kigali abasuka abakora mu masaro ari nabo basuka nyine abanyonzi n'abandi urwo rubyiruko rwinshi haba magana atandatu kugira ngo musobanurirwe amateka yaranze igihugu cyacu ubwa by'icyo gikorwa wacyumvise ute kugira ngo leta ibatekerezeho murakoze icyo gikorwa nacyumvishije neza cyane kuko cyahoze no ku mutima mbere y'uko nari nkuriye nyine nk'uko nababwiye abanyonzi mu karere ka gasabo bari bansabye n'abantu ngomba kutwara nagerageje gushaka abo bantu bari bansabye ndabatwara twahereye ku rwibutso rwa gisozi tukigerayo batweretse amateka uko igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane byari bimeze twararebye twahakuye agahinda kanini ariko tuhava tufashe n'umwanzuro uwo mwanzuro wavugaga ugira uti ibi bintu byabaye ntibizongere kubaho ukundi kandi twe tugomba kuzabigiramo uruhare nk'urubyiruko Nuko rero urahagurutse utera ikiganza hejuru abamama ukuboko uravuga uti abantu bakeka ko ugiye kubaza ikibazo runaka uravuga uti ndashaka kwisuhuriza afanirije musikabare murakoze cyane ibibazo urabona ko bari babajije ibibazo byinshi bari babibajije kandi byinshi ibyara bindi ku mutima bari babibaje kandi yari agiye kubisubiza ngewe rero kubera yuko afandeka abarebe nabyirutse mureba ku mateleviziyo nari ntaramubona amaso ku maso numvaga kumubonye cyangwa se numvaga muzahurira umunsi bizagenda gura nge numvaga ko ahantu tuzahurira sinari impaze aho ariho ariko nababwiye ko ngewe nsenga imana hari ibyo imana iba yaravuganye nanjye mu masengesho yabo uretse gake yagenda gake warabyeretswe cyangwa baraguhanuriye ngo umunsi umwe uzahura kabarebe imana yavuganye nanjye imbwira yuko izampuza n'abakomeye akomeye ntabwo nari nzi uwo nzahura nawe nimba yari perezida wa repubulika nimba yari kabarebe ariko uko nahobeye kabarebe ni nk'uko nahobeye perezida wa repubulika byarabaye nabyo uko nahobeye kabarebe uhobera kabarebe afande jenoside kabarebe wumva bimeze nko guhobera perezida wa repubulika cyane rwose kubera ko Imana yari yarambwiye ko izamhuza n'abakomeye nagira amahirwe nkahura na kabarebe kandi ari umujyanama wa perezida nahise numva ko ngewe amasezerano yanjye ashubijwe niyo wakwipfira aya hari byinshi imana yamvuzeho bitari byasohora ntago igihe cyo gupfa cyangwa cyari cyagera koko imana yambwiye ko nzamamara isi yose kandi birimo biratangira tereviziyo zagusuye noneho hantu ahiye hahiye hahiye iyo ibikora ariko hanyuma rero igihe wakuraga mu kiganza cya fande jemusi kabarebe ubwo umuhobera mu mutima wumva umeze uko mu mutima wanjye numvaga anezerewe hakeye natekerezaga iby'imana yambwiye buriya jambo niryo ritubwira ngo imana yatubwiye byinshi ariko yaduhisha ibanga ngo kureba mu mutima w'umuntu buriya kiriya gihe ndimo ndamuhobera nkora mu mbavu numvaga muri ngewe nezerewe cyane numvaga nishimye ahubwo navuge nti rwose afande abarebe n'ubundi nk'uko yanyemereye nkamwakira yazanyemerera n'ubundi tukibera inshuti ntacyo bitwaye bitangiyemo ubutumwa bitangiyemo ubutumwa no se kiriya gihe yakubwiye ngo iki kuko rumva ntabwo wamuhobeye ngo uhita ugenda wabasize nk'amasegonda nta jambo yakubwiye ridasanzwe ku buryo baritahanye nk'impanuro y'umukuru murakoze wari wabonye ko twahanye imisaya igera muri itatu turebana mu maso nari mfite amatsiko yo kumureba mu maso cyane ari kureba akanyana arimo arareba umuntu w'umugabo witwa kanyana david ubwo yari anyongoreye arambwira ngo nanjye ndagukunda cyane ubu ni mu rukundo n'umujyanama wihariye mu by'umutekano wa perezida wa repubulika heye cyane burya iyo yemeye agahaguruka akakuyambira urwo ni urukundo rwa mbere ni ikimenyetso cya mbere kigaragaza yuko umuntu yakwishimiye buriya umuntu utakwishimiye ntiyanaguhereza intoki ariko we yazanye yombi mugwamo nawe anggwamo hanyuma rero ubutumwa bwatashye ryari madamu wari warageze mu rugo rwagenda runamwenyura nabyumva bamuha akabizo birumvikana urumva ko namubwiraga ko kuva kera mukunda nk'uko ifi ikunda amazi nagezeyo numva telefone zacicikanye kuri ngewe abari banzi nirirwa nyungamagare bumvaga ko ntahura na fani kabarebe baramuhamagaye ati kanya we ati wahatwitsi ariko nagezeyo usanga nawe byamugezeho arambwira ati mugabo mwiza ngaho mbwira uburyo yaho hatwitse agushyuhiriza utuza yashyuhirije amazi ndoga dore ko nagezeyo nkerewe ka cyane ubwo ndangije ndamubwira nti bya bindi imana yambwiraga turi kumwe byasohoye na nahuye n'umwe mu bakuru b'igihugu imana yajyaga imbwira ntanamuhobeye ubwo aho twari turi mu cyumba twara duhereza imana icyubahiro kuko ijambo riravuga ngo kuko ari nta jambo imana ivuga ngo rihere irikurikirana imyaka ni imyaka nshake uba mbona ko guteretara aho mwari muri mu cyumba aho kugira ngo muhite muhoberana mvuga ati sheri birabaye mwarapfukamye muhereze imana icyubahiro cyane twebwe turabanza tugashima imana aho itugejeje ni ukuberayo mbere y'ibindi byose rero turabanza tugashima imana imana niyo dushyira imbere kuruta ibindi byose ubonagutereta uri umurokore cyangwa se uri umuntu wagiye mu bya kirokure cyane byoroshye kuko hari kugutetesha gutonesha si ikizamini murakoze ubu ntabwo njye ugitereta kubera ko nakubwiye ko mfite umudamu umuntu ashatse umugore ntago akomeza kumutereta ugenda umutonesha ahubwo umuba hafi umwereka urukundo buriya gutereta ni ukujya gutereta undi muntu muhuriye hanze hirya no hino ariko ngewe iyo ntashye nyine ndagenda nkamubwira uko akazi kagenze amafaranga nabonye tukayasangira uko nguko tugashima imana reka twinjire mu tubazo two hanze nanashimira nanjye reka nshimira imana ko nahuye n'umuntu wahuye na fandi jemusi yeee mpamvu urakoze urakoze gushimira reka twinjire mu tubazo two hanze cyangwa se twa tic tac mugenda mubona two hano mu muhanda n'icyo uko mugenda mubona isuku inyuma imeze aho ushakiye umugore ubona ari byiza cyangwa se ubona ni ngombwa gushaka umugore ni byiza kuko umugore na bibiriya ijyiye ibivugaho navuga ngo si byiza ko umuntu aba wenyine ubwo rero gushaka umugore ni byiza cyane ariko aho wabereye umuyobozi usiga wahinduwe n'imvugo utuntu twa eeeeh n'ubundi niko navugaga ntabirenze nitoje kuba umuyobozi dore ko nagiye nyobora no mu matorero hirya muri aya macaci undi muyobozi wayo ariko naje kuyavamo ubu nsigaye nsengera muri adepere ariko mbere yo kujya muri adepere na banje ku muyobozi w'amacaca kubanga ibyo bitangaza byose ni ukubera imana yo muri adeperi ni ukubera imana imana ibera hose hamwe ntabwo ari imana yo muri adeperi si imana yo muri caci ahubwo ni imana yo mu ijoro kanyana mu rugo aho kugira ngo akazi kabone umugabo cyangwa umugore kabone andi ninde wabona akazi mu rugo urugo nurigire intunganyo murakoze bibaye byiza bose bakabona bibaye byiza ari umugabo yakabona ari n'umugore yakabona ariko burya bamitishijemo umugabo yabona akazi kuko umugabo niwe uhagurukira urugo akagenda akajya guhiga umugore agasigara mu bana mu yindi mirimo y'aho ngaho bishyiraho ko haba iki mu gihe umugabo nta kazi afite umugore ari we ugafite ubwo nyine hariho abantu umugore ufite akazi akaza agatongana kabwira umugabo n'abatuwirirwa uryamye aho guhaguruka ariko abantu twe dusenga byose tubyizera nk'uko biba byawe mu bushake bw'imana iyo imana ifunguye imigisha umuntu yinjira mu mugisha we kandi iyo ifunze uba ufunze nyine kuko bibirira tubwira ngo n'ingi ufunga ntihagire ufungura kandi n'ingi ufungura ntihagire ukinga hanyuma zibe nkubaze uvuga iki ku bakobwa baba muri geto ku bakobwa baba muri geto nyine ntabwo burya ari byiza kubera ko nkatwe dusenga iyo ubaye muri geto barahakugaturira niko biba bimeze umukobwa wabaye muri geto barahamugeturira neza neza bakaza bakahamusanga bakaba bamutera inda kubera ko nyine aribana nta muntu wundi afite umucunga nk'umubyeyi ubwo rero njye ku bantu b'abakobwa rwose baba muri geti ntago ngewe bijya binezeza hanyuma se umusore uterinda umukobwa kamwe hakana umwita iki uwo mwita umuhemu ni umuhemu kubera ko uko bisa kose aba yarakundanye n'uwo mukobwa ajya kugira igihe cyo kuyimutera barakundanye ubwo rero ku bwange nakumva ko yakwihanganira n'ingaruka zava muri cya gikorwa bakoze ariko iyo amwihakanye ngewe navuga ngo mwise umuhemu hanyuma rero ikibazo cya nyuma ntashaka kubaza n'ubundi ni ku bakobwa umukobwa ugize imyaka makumyabiri n'itanu hagati y'imyaka makumyabiri n'itanu uwo mukobwa akaba agenda abenga abasore mu mpera mperubutumwa mbombo mbavuga wa mukobwa ya mbere yo kugira ngo mvuge ahubwo nakubaza ngo umumbajije nk'umukobwa usenga nk'umukobwa udasenga mumbajije mu buhe buryo umukobwa se yagiye kubenga abasore areba ko badasenga cyangwa badasenga cyane buriya hari umukobwa ubenga akajya agateretwa n'abasore badakijijwe ariko we akijijwe akababenga kubera ko bo badakijijwe wakijijwe hari n'ubenga rero n'ubundi adasenga atanakijijwe akabenga gusa uwo ni ubutumwa muri abo ni uwushya rero ubutumwa umukobwa ukijijwe ubenga abasore aha umukobwa ukijijwe ubenga umusore rero aba afite icyo yavuganye n'imana buriya ntago aba ari ukumubenga kubera ko hari ibyo imana iba yaramuvuzeho yaramubwiye ati nzaguhare umutware mwiza ukubereye uzagushimisha ubwo rero yajya gusenga yavuga ati imana ikamubwira turiya ntago ari wo wawe icyo gihe rero ntago aba yabenze ahubwo aba ari mu bushake bw'imana umukobwa udakijijwe noneho ubenga abasore umukobwa udakijijwe ubenga umusore igihe cyo gushaka kandi agejeje igihe cyo gushaka ubutumwa namuha bwa mbere ni ukubanza akegera imana kubera ko iyo amajije kwegera imana imana iramufasha ariko iyo atabibashishije nti mubwiranti arimo abireke yishakire kubera ko burya kubenga nabyo byo ntabwo aba ari byiza turi kugenda tugana ku musozo ni juri tv nitwa Salomi sharamu paroke kuri kamera hari okima turi hano i remera twaje gushakisha umwe mu bagabo namaze kumenya ko ari umugabo kuko ifoto ye yaramamaye cyane ubwo yasuhuzanyaga na James kabarebe yitwa kanyana david amazina yatubwiye impamvu yitwa kanyana ni ubuzima bwose uko bwagenze n'uko yagiye akura amashuri yize byose biri mu kiganiro mo hano imbere hanyuma rero kanyana tugana ku musozi umuntu yaba umunyonzi kugeza aho abaye umupilote cyane birashoboka uko ubona uko turi abanyonzi twese harimo abantu bize bafite amashuri yabo rero ushobora kuza kunyonga igare kubera igikurimo ariko igihe imana yakwibukiye ukazazamuka nanjye ntabwo nzi yuko navugana n'abanyamakuru none harahiye naramamaye namwe mwaje kushakisha uko rero byangezeho ni nako n'uwo munyonzi wize ufite amashuri ye ashobora imana kumutunga inkoni akaba yaba umupilote mu rujijo abantu batekereza ko akazi k'ubunyonzi ari akazi gakorwa n'abantu genda binjije batize batazi gusoma no kwandika babuze icyo bakora kindi nyine oya abo baba ari ukwibeshya akazi k'ubunyonzi ni akazi gatanga amafaranga gatunze urugo gatunze umugore rwose ni akazi ahubwo akazi kose ukoze na Bibiliya irabivuga ngo akazi kose werekejeho umutima ujye ugakorana umwete ni akazi rwose ni akazi abari badukurikiye mwese nizere ko mwagize ibihe byiza ni kanyayana davide umwe mu mukuru w'abanyonzi mu karere ka gasabo ariko na n'ubu yatubwiye ati ngewe nagiye gutya ngiye ndi intumwa ya perezida w'abanyonzi biza kurangira ngiye ku ngoma ubu n'ingihe uyoboye abanyonzi bo mu karere ka gasabo kanyayana ijambo rya nyuma wabwira bakurikiye juri tivi ni irihe murakoze ijambo nababwira nababwira ngo uko bangiriye icyizere nanjye nzababa hafi kandi nabwira abantu bose bazankurikira kuri iki kiganiro cyane dusangiye umurimo dukorana nababwira nti rwose aha kimironko ngomba kuzabaha kuzabapari dore y'uko hari bimwe bansabye abayobozi ba polisi ngomba gushyira mu bikorwa harimo kwambara amajire gutunga ikarita y'umujyi wa kigali umujyi wa kigali ufite gahunda nziza cyane ifite gahunda y'uko nta munyonzi uzageza mu kwezi kwa kabiri kujya guhera udafite ikarita y'umujyi wa kigali ubwo rero ibyo bintu nibyo bintu ngiye kubanza gushyiramo imbaraga kugira ngo umuntu wese utwara igare abe afite ikarita imuranga azajye ajya kuritwarira aho abonye hose kuko ni umujyi wa kigali ikindi ni ukubabwira bakambara amajire ko hari ibibazo ngenda numva bakaza bakabaha imizigo umuzigo utwaye nta jire afite akagenda akawutwara ibyo bibazo nagiye mpura nabyo ariko kubw'icyo kibazo ngenda kumva nshaka kwibanda cyane kugira ngo bajye bambara amajire watangiye kunyonga rya natangiye mu mwaka wa bibiri na cumi n'icyenda hanyuma sikamubaza watangiye kunyonga kanyayena davide ari mu muhanda ewe naje musangamo bo banki itangwa nditsibika eee kubera ko iby'umuhanda byose inarimba imenyereye ni no kwa nyir'inyunzi mushyashya bamwita insibika n'insibika niko yitwa eee nk'amezi abiri nyuma y'amezi abiri uhita uvuga ati'' iyo umuntu amaze se kurenga amezi abiri atakiri insibika ahita abicya ubwo ni ukuvuga ngo nkataba nkumwansiye ba nko mururimi twe dukoresha bakamwita ngo ni isongi cyangwa ngo ni zamani kanya na david umufata yabereye umuyobozi ubu kubera ko twe duhorana iyo iyo tugize nk'ikibazo turamwitabaza ati tugira inama mwahura nko mu ikosa akaguke burataha wakoze ikosa ukamwumva nk'umuntu w'umuyobozi unadukuriye no mu muhanda yego umwashakanye ryari umugore wanjye tumaranye imyaka itatu ni imibiri yombi wamukundeye ko ari imibiri yombi yamukundeye ubwitonzi bwe yari afite yamukundeye se umubiri imibiri yombi umubiri si na umubiri siwawushyira nko ku meza ngo ujye urabanza ukareba umuntu kuko nyari abakobwa b'ibishongore uba ubona ko ugasanga bo kubaka bo byabananiye bakahukana bakaka agatanya uwo mugore mushati ukiri nsibike cyangwa byararangiye ku igare kuko nabanje gukora hoteli iringiye niyo nayo nariye wahinduye akazi va gukora hoteli ujya ku igare yego byatewe n'ubuzima nyine aho aho bwari bunyerekeje ku mafaranga nari nsaguye mitanguramo igare mitangya muri koperative ni mitangya ku nyungwe oke niko wigeze uba mu miza ya mbere umuntu aba ari insibika wamaze igihe kingana n'icyo urinsibika ngewe namaze ntago ari kirekire ni ukwezi kumwe kuko na ese aho ubereye umwasiye ufata gute umunyonzi w'insibika umunyonzi w'insibika nyine arangwa n'iki ubundi umunyonzi w'insibika arangwa n'iki no mu muhanda bigaragara n'ubwoba n'iki ni ikinyine uramuruka mwibwira kuko afite ubwoba bwinshi cyane ubu na david umufata nk'umuntu usigaye abakuriye waje mu muhanda se arimo cyangwa yagusanzemo noneho arakuyobora yari arimo eeeh ariko nyine umuntu amufata nk'umuntu w'umuyobozi nyine nawe urabizi umuyobozi ntabwo wapfa kumusuzugura ntabwo abantu bashaka kumuhereka ku butegetsi ntabwo bari bazi ariko igihe nikigera bazaza amaze gutera imbere ntabwo abantu bose babyina arangira ko ataratwika neza ariko nyine ibintu ugiye gutwika nibikomeza urumva nyine abantu bazamugirira icyare eeeh reguratumani waje mu muhanda aryare nange umuhanda mumaze mu mwaka eeeh amezi abiri yo ku minsi nawe warayamaze cyane ukiri nsibika warateretaga ntabwo byakunda ariko bitewe nuko kugira ngo umenyere umuhanda bisaba kugenda uganira n'abantu umugenzi uzanye ukagenda umutera sitori kugira ngo nawe ejo nagaruka azongera gutega ni ukuvuga ngo ukigera mu muhanda ukiri umunyonzi bwa mbere ukiri nsibika ntiwugire utega ntabwo wateretaga ntabwo watereta kuko uba ukitinya n'ibiceri waba wari wagira nibiceri biba bikiri bikeya ugasanga nyine ntabwo wari wamenyera umuhanda nawe urakitinya abakobwa b'i kigali bakunda udufaranga cyane urabona ko noneho umufungo wari usigaye noneho na mu igonderokamunyana ntanumukanwa n'akantu ubungubu ntagena nk'isengera kano kuko mba nakuzi genda zinywa ntagusindisha abana babandisha ubu ngubu david umufata uteye nk'umuntu usigaye kanyayina davide jowun nabonye ari guhoberana rwose na fande jemusi ubungubu nyuma yuko avuyeyo na mbere yuko avuyeyo uracyamufata ufata kimwe buracyari kimwe twamuzamura icyizere kuko ubu ngo ndakeka ko nta muntu wamusuzugura kuko turamwubaha cyane kuko kiriya ni ikizere nk'umuntu w'umuyobozi uduhagarariye yagiriwe bakunzi ba juri tv nizere ko mwamaze kugira ibihe byiza nizere ko mwamaze no kumenya ko twageze ahantu bita i remera twagiye guhura n'umwe mu bagabo cyangwa se mu basore bamaze igihe bakoze mu ntoki z'umujyanama wihariye mu by'umutekano wa perezida wa repubulika ariko mva ayo mahirwe reka nkubaze ubudukurikiye ni uwe muntu ukomeye igeze guhura ukvugango noneniinshaka nipfira kanyane david byarabaye tubashimiye cyane mwakoze cyane nitwa saomi paok duhurire kuri Juri TV subscribe ukandi akantu k'umukara nurangize ukadhanika kagafreshi kameze ukuntu koko